Rwanda has become English. In their own habitat, the silverback is the king, and the others really enjoy the environment, and we must do everything possible to protect their habitat, the environment, for the gorillas, but also for other animals and across the country. Rero, uyu munsi waduhurije hano, namwe mwese uko mwaje hano, ndabashimira uko mungana. Mwitabire uyu munsi, ubutumwa mbaha mwahawe n'abandi bavuze imbere yanjye, ni ukuvuga ngo twifate neza, dufate neza ibidukikije, duteze imbere ubukerarugendo, tubungabunge ibyo byose bishaka ko twabiha amahoro, tukabiha n'ubuzima bikwiye, noneho buri wese akavanamo inyungu, ari abava ku isi hose hirya no hino baza gusura u Rwanda, bakunda iby'u Rwanda, bakabisanga bitera imbere, bakabisanga bifite ubuzima bwiza, ari nako n'abanyarwanda tugira ubuzima bwiza kandi twiteza imbere.